Attention, arawindura umupira, kirajyamo! APR bamwita Ramineba, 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 Ramineba guturuka muri Mali. Combinaison ziteye ubwoba hagati y'abakinnyi b'ikipe ya APR FC, bahererekanyije binjira muri box y'ikipe ya Musanze. Touche imwe kuri imwe, wagira ngo bari mu myitozo, nta muntu n'umwe ubabangamiye uhari. Apa na pare, Musanze irazubara, bayikatamo kabisa, barayizenguruka, bayikorera akantu k'akaziga, bayikubita akambushe, barayifatirana burundu. Ifatwa amateko, irayamanika, iravuga iti: "Ndemeye hano." Kipe y'Inkotanyi kabisa, ikipe y'abasirikare, ikipe y'Abanyarwanda APR ikaba ikoze akazi ka mbere cyane, ivuga iti: "Reka turangize affaire." Mu minota ya mbere 5 ya mbere bahita baterekamo igitego cya mbere, bavuga bati: "Nta mwanya wo gutakaza, nta mwanya wo gutuma dutinda muri ibi bintu." Igitego cyiza cya Ramineba, umuzamu Shawurine aravuga ati: "Nize gufata pe, nzi izamu ryinshi pe, ariko ntagira izamu ryanyemerera kuba nakwiyahura ngo njye kurambura umubiri wanjye mpavunikire." Arambura amaboko, ariko n'ubundi umupira wari uri hejuru, nta kindi yari gukora. Ruvuyanga bari munyura hejuru, isanga iri mu izamu. Olala, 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 olala! Musanze babwira ati: "Shyorongi araza kugorana kuhazamuka, ariko mwihangane." APR 1, Musanze 0. Kabisa kabisa, igitego cyo mu ruturuturu kabisa, igitego cyo mu bunyoni ku munota wa 4 wonyine te APR baterekamo. Rero kazi gakomeye cyane gakozwe n'uyu muganda Denis Medinho, zamukanye umupira kuri couloir y'ibumoso, ku ruhande rw'ibumoso, aragenda ashaka kwinjiramo, bagira ngo agiye kwiteranya, ipasa uyu Munyamari kabutindi kabuhariwe Mamadou Lamine Ba, hakindi akoze usibye kurekura missile hariya mu izamu rya Shawurini. Igitego kiragenda kijyamo, APR 1, Musanze 0. Attention, pira hagati mu kibuga, ni icya kabiri ruboneka adakora ikosa. Ruboneka Jean Bosco, APR. Yeba, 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 bao, bao, bao! APR, APR, epi, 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 APR! Ruboneka Jean Bosco passe za zindi, za zindi za 2-3, 2-4, passe za zindi zaherukaga kera APR itembereza umupira. Ndimo ndabibona n'ubundi mu mashusho y'abakinnyi banyuze mu maso muri APR, birasa naho Karekezi Olivier yazamukanye umupira neza cyane, ohereza Jimmy Gatete. Jimmy Gatete umuntu wa mbere, umuntu wa kabiri, setinga barekera ku isahani mu migongo y'abadefanseri, ayigarura Karekezi Olivier. Karekezi nawe nta kindi akoze, arerimina, arafurapa rimwe, ashyira mu izamu. Ah, oya, nako ntabwo ariko bigenze. Mamadou Sy. Mamadou Sy, Mamadou Sy, umupira ku kirenge atuje, comfortably, arawutunganya neza cyane. Ni umudefanseri wa mbere, uwa kabiri abwira Ruboneka ati: "Jya inyuma ye gato, sunika baro." Ruboneka yiruka, aracenga rero, imina shoti, frappe ya hatari, barayishyira mu izamu. Ikipe ya APR FC yandika igitego cya kabiri, nabwo yubatse. APR 2, ikipe ya Musanze 0. Baraza Yebo nyamukandagira pe Kiwanuka. Kiwanuka kosa umuzamu wa Musanze akoze umupira usunikira mu izamu, nyuma y'uko Kiwanuka yari yamaze gutera parade, ashyiraho umutwe, epi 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 epi, yibereye mu iserukiramuco. APR iri muri ya gahunda bita ngo ni arts, ubuhanzi. Ni hahandi bavuga ati: "Umuntu uzazana kabisa ibihangano bizahiga ibindi niwe uzegukana aya mafaranga." APR irimo irashushanya akantu ku kandi, ntiyemera gukora ikosa. Iravuga iti: "Ni mu mahiganwa, ni mu marushanwa, ngomba gutanga icyo bita kabisa ikosora." APR isukura mu buryo bwuzuye cyane, yubaha itegeko ry'umupira w'amaguru rya mbere: iyo utsinze ibitego bitatu, ubundi ikipe yariye forfait. Ni nabyo FIFA yemeje ko itaje ku kibuga irya bitatu, ibyo yabanje irabyuzuza. Clean sheet bakomeje kuyikipinga, ntibarinjizwa. Batatse ikipe, bayitsinze ibitego mu buryo bwose, ibyo bubatse, amapoto bayiteye, amakona bayiteye. Umupira uvamo nanone, attention, Claude imbere y'izamu. Goal! Yebo bao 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 line nyamukandagira Mamadou Sy. Niba abafana ba APR bari kumva Radiyo Rwanda, simbizi, ariko bakaba bacanye amatoroki, kuko iyi performance niyo ku rwego rudasanzwe. Bakaba bashimiye abahungu babo kuri performance idasanzwe, babacaniye amatoroki ya telefone zabo. Wow! Bisobanuye iki kugira ikirango cy'intare mu birango byawe? Bisobanuye iki kugira ikirango cy'intare mu birango byawe? Iki nicyo bisobanura. Bisobanura ko ugomba kuba inyamaswa nkuru mu ishyamba kuruta izindi. Ibyo nyamukanagera yarabihamije, kuko nifite ibikombe byinshi. Kabiri, bisobanura ko bidasaba kuba ari wowe ufite umubyimba munini kurusha abandi, kuko intare ntabwo iruta inzovu mu bunini. APR si yo nkuru kuruta izindi, ariko nifite ibikombe byinshi. Bisobanura ko ugomba kuba uhiga udahigwa, defu ugomba gushyira mu bintu udashyirwamo. Nyamukandagira yubahisha ikirango cyayo, maze abafana dore ibinezeza umunyamakuru wa Radiyo Rwanda. Wow, Ruvuyanga, ndebera hariya hirya. Ibi nibyo bikwereka ko Abanyarwanda bakunda radiyo yabo. Iyi ni ifoto igaragaza ko Abanyarwanda bakunda radiyo yabo. Bacanye amatoroshi, bavuga bati: "Rugaju turamumva cyane." Nyamukandagira yandika igitego cya kane, ariko Mamadou Sy yongera gutsinda igitego nanone cy'umutwe. Cyiza yongera cyane. gushimangira ko ari umwataka ukomeye cyane. Nice performance. APR 4, ikipe ya Musanze 0. Kabisa kabisa.